ubutumwa bw'ingenzi ku baturage. Ntukeneye uruhushya rwo kwinjira muri New South Wales mu gihe uvuye muri Victoria. Ubu ushobora kugenda mu bwisanzure kuva Wodonga ugana Albury. Agapfukamunwa. Agapfukamunwa gakomeza kuba itegeko mu bice bimwe, keretse niba ufite impamvu zemewe zo kutakambara. Agapfukamunwa ntigakenewe mu gihe uri hanze. Niba ushobora kuguma kuri metero imwe n'igice mu gihe uvuye ku bantu mutabana. Gukoresha agapfukamunwa hanze birasabwa niba udashoboye kuguma kure ya metero imwe n'igice uvuye ku bantu mutabana, nko kuri sitasiyo zitwara abantu, amasoko yo hanze n'ubwikorezi rusange. Agapfukamunwa gakomeza kuba itegeko mu gihe uri mu rugo. Urugero, isoko rinini cyangwa kuri bisi rusange, ugomba gukomeza gutwara agapfukamunwa igihe cyose. Ingo zishobora kwakira abashyitsi bagera kuri 15 ku munsi, haba hamwe cyangwa ukwabo. Impinja zitarengeje amezi 12 ntizishobora kuva ku mutwe w'abasuye. Iteraniro ryo hanze rishobora kubaho hamwe n'abantu bagera kuri 50 bo mu miryango iyo ari yo yose. Kwipimisha ni ubufasha bukomeye kugira ngo imibare igabanuke. Bityo rero ni ngombwa cyane ko niba abantu bafite ibimenyetso nubwo byoroheje bipimisha. Genda mu rugo neza nyuma y'ikizamini cyawe, hanyuma wigunge mu gihe utegereje ibisubizo. Niba ibimenyetso bibaye, uhite usuzumwa kandi ugume mu rugo mu gihe utegereje ibisubizo. Amahame atandatu ya COVID safe akurikizwa muri Victoria. Kwambara agapfukamunwa mu gihe uvuye mu rugo bikomeza kuba itegeko. Ntukajye ku kazi niba wumva utameze neza. Komeza intera y'umubiri ya metero imwe n'igice. Gukorora no kwitsamura mu gatambaro cyangwa mu nkokora. Kora isuku y'intoki. Ibikorwa byo hanze bifite ingaruka nke ugereranyije n'ibikorwa byo mu rugo. Abaturage bo muri Victoria benshi bumva barushye bonyine cyangwa bafite irungu. Niba ukeneye inkunga ku buzima bwawe bwo mu mutwe, twegere nk'uko inkunga iri hari. Niba udafite umutekano mu rugo, ushobora gusaba ubufasha n'inkunga. Niba wowe cyangwa umuntu uziko ufite ibyago cyangwa ufite ihohoterwa rikorerwa mu muryango, hamagara 000 mu gihe cyihutirwa cyangwa umutekano mu masaha 28 mu minsi 7. Serivisi ishinzwe ibibazo kuri iyi nimero ikurikira: 1-800-1-5-8-8. Abafatanyabikorwa kuri telefone itishyurwa: 1-300-7-5-1-300-7-5-3-0.